One, two, three, go! Ayiwe! Ye! Ngibyo nuko bikaba biransize yero yero kabisa, ari bwazi kabisa, ngira ngo murukona ko bagarutse, ariko baran Murabibonye ko umunyekuru banyanikiye, ngize ngo ni kurusi. Ngira ngo uri kwiyumva gute kugira ngo utware umuntu, utware igare ukagira ngo ni imodoka wari utwaye cyangwa ya kurusi? Urumva? Je ni ibintu mba narize supérieur. Kabisa muransize, ndemera. Byaba birasaba kugira ngo ntware drone kugira ngo mbakurikirane cyangwa indege. Uzi ko murenze nkahita numigwa. N'amazi atangiye kuza mu gahanga. Reka turebe n'undi atubwire ukuntu bamusize, kandi ari wari uri imbere. Tubwire kuki bagwaye umwitangirizwa. Mbere agasiga. Gute bagwaye umwitangirizwa bakaba bagusize? Ubundi nta hantu hataba abarozi, no muri kurusi habamo abarozi. Igare ryanjye babanje barariroga, bariroga kwigaramika. Ndanyonze ngeze hariya, numva risa rigarama nk'inzoka y'imbarabara. Niyo mpamvu kinciyeho. Kandi noneho iyo ryuriya rifite ihoni riravuga ngo bibi, nkahita ngira ubwoba. Niyo mpamvu asize. Ihoni niryo riguteye ubwoba? Iyo akuraho turiya tuntu. Ubu adukuyeho tugasubiraho, ubwo bya niko. Namusiga. Wamusiga? Kubera yuko uriya sibyo, uriya afite abarozi benshi bandogeye ikinyabiziga. Cyabanza cyari kingaramitse na turiya tuntu adukuyeho, namusiga. Noneho ubwa kabiri nahita amusiga. Nonese ubwo burozi bwaba bwashize? Turi kuva hariya mu ihoni. Katumwegera atubwire ukuntu bimeze. Nga aravuze ngo uko ngo ibyo bintu ngo waroze nako ibyo bintu by'inzogera, ukuntu ngo yahita agusiga. Ko ubundi umuntu abaye atakwikura ku yo neye, yabuze iyo inyara ngo arabona irongo. Maye ibintu se. Ubundi genda barani genda basigaga cyane, ubwo yansiga. Ntabwo yagusiga. Ntabwo yansiga. Baravuga uti Reka reka, ntabwo nabyemera. Baravuga uti uwagukubise yakongera ubwa kabiri. Ibyo uri kubivugaho iki? Burya si buno. Ntabwo ari buno. Burya ntabwo ari buno. Icyo gihe cyabaye ntabwo cyakongera ngo kigaruke. Nabwiye ngo nabanza kureho buriya buntu buvuga ngo didi kajya turi kuri moto muri kurusi, afite amakosa. Njye namutsinze kubera ko muri kurusi ntabwo havugamo amahoni, uraceceka ikibazo cyawe, umuntu akabona wamuciyeho gusa utarinze kumuha ihoni. Kubera iki yavugije ihoni twari turi mu nzira? Kandi nari ndi kudepanza. Harimo kuvuga ngo ari kudepasa kandi ngo harimo abantu mu muhanda. Hanyuma se akadepasa avuza amahoni kandi turi mu gusiganwa? Yari guceceka butumbu akancaho, ntabwo yari kumvugiriza ihoni. None ubwo kuntu yagendaga kungiye kumenya na cameraman w'umunyamakuru, ukuntu yagendaga yaramuka atavugira amahanda agahita akugonga, ko ariko ni kono utari kuba umuzima. No mu ishyamba ry'inzitane ngo yishakire inzira gute? Yari kungonga kandi abona inzira. Nimba yari yumvise ko yari yansize, yari gushaka inzira akagenda, ntabwo yari kuvuza ihoni. Iriya honi ririmo uburozi, ririmo uburozi. Njyewe natavuze iriya honi ririmo uburozi, namusiga noneho. Wamusiga? Namusiga. Ubu se dukomeze iyi round ya kabiri cyangwa tuzayikomerezaho ubutaha? Turayikomeza tuzamuka hariya none. Ngo turayikomeza tuzamukura amanenge, ko ahantu hazamuka cyane. Ubu tugiye gukora round ya kabiri. Uri kubyifata noneho, none aguse mu kiba nuko none kandi yaguye n'umwitangirizwa mu kizamuka, uri kwivuga cyo ubona none atarakwandikira ugasanga yageze iyo agera. Ntabwo yansiga. Ntabwo yagusiga? Cya mbere ni icyizere, ntabwo yansiga na gatoya. Njya no kubona ko turi ahantu imihanda itangire mu mashyamba ubu ngo gwikisha. Udashiramo ibibaraga. Ubu tugiye gutangira round ya kabiri. Yo gutaha. Gusi n'abakwiza. Twatashye. Ariyo Twagiye. yo gutaha. Ubu turatashye. Ariko rero tuvuge ibintu dusubire ku bindi. Gare ni rishyashya. Urumve wumvisha ako kantu, murakumvisha abantu badukurikiye, aravuze ashyizemo akantu gukora tugiye gukora round ya kabiri ngo ririya gare ngo ni rishyashya. Ako kantu murakumvishe neza. Ni rishyashya, nta myuka irimo. Ko nimukajye mubeshira amagare. Si ngiri, ntabwo ari ngiri. Wowe nta hantu harimo umwuka. Nta n'umwuka urimo, Irishyashya gute? biragaragara. Nta mwuka urimo. Kandi ikintu kitari mwuka bavuga yuko kivaho kiri. Ntabwo kivaho kiri. Nese umuntu atarimo umwuka yagenda? Ubwo bivuze ngo dusemo umwuka, noneho byagenda kurushaho. Byage pusa paranyata. Sapara nyata kabisa. Ibintu byari bitwisha mu matwi. Sapara nyata, sapara nyata. N'ubu turagiye. Ubu turagiye, birangiye avuze uti ngo ririya gare ngo ni rishyashya. Gare ngo ni rishasha da. Ubwo rero ukumva Yagize ubwoba. Yagize turamutse ubwoba. Twongeye tugasubira, atavuga ngo ati ririya gare n'ubundi impamvu rinsize ni rishyashya. Ariko imyuka zanjye zashijemo ejo bundi. Ngo imyuka ngo yashizemo ejo bundi. Ubu rero turatashye. Ubu rero bakunzi bacu, ubu turagiye, nitugira iyindi round nawe yazanye irindi rishyashya, tuzababwira ko tugiye kuyikora. Bakivuga ngo siri aba yaje. Ikipe yanjye muyitere inkunga, mukande subscribe kuri Shafizo Films, mukande no kuri Shafizo Wiki, mudutere inkunga, mwandike n'ama comment menshi rwose rwose. Icyo gihe tuzaba twazanye igare rishyashya ku buryo abafana bacu ntabwo tuzongera kubatenguha. Ibi bikenyeri tubisiga burundu, tubita mu bigori, umugani wa Papa Cyangwe. Ngira ngo mwabyumvishe kabisa ibyo uyu mukinnyi avuga watsinzwe. Mugomba kubyorohereza kugira ngo agire abone amafaranga kugira ngo bagure ibinyabiziga bishyashya byirukanka. Nimuramuka munakoze n'ibyo bintu, noneho ubutaha zari gusiganwa ku madarayeri y'amanyamerika, Amanyamerika. noneho yirukanka ku buryo ikibazo nanone bizadusaba ikindi igishoro cyo kugura drone kugira ngo tubakamere, kuko ni kuma ntabwo twabagezaho amashusho ko ubonye n'amagara asanzwe ko bansize. None baza darayeri, noneho nta nubwo nta n'umuntu nabona. Noneho baza umuntu utwara igare risanzwe kuriya, ibaza ari darayeri n'indege yawe, ahubwo na drone ishobora. Reka nkubwire, kariya kantu k'ihoni ni kabi. Arimo aravuza ihoni ukaryumvira mu mutwe. Honi uracyari ishumangi, wagufata agahita agutiza, noneho ijye akaguha n'ihoni, uri kumva wamusiga. Namusiga pe. Ibyo bintu tuzabikora muri round ya kabiri, turebe Iri koko. gare rwose bariyimaye bankarigendaho, nanjye bakamba kuvuza ihoni sha, bakama hariya narindiho sha, ahubwo n'Imana ni uguhita nyigeraho nkayisuhuza. Uri kumva ko ibi bintu rero ntabwo byoroshye habe na gato. Niyo mpamvu, ariko ubutaha tuzabikemura. Ubutaha tuzabikemura, mugende mukore ibyo bababwiye, nuko. Amen. Sawuni bebeki na karasiya, ariko reka tubanze dusoreze umukinnyi watsinze, atubwire nyine numba niyo round ya kabiri yemera. Uri kumva ibyo bintu avuze n'icyifuzo wabivugaho iki? Nta kintu nabivugaho. Ikintu nabivugaho, iyi videwo nimubona yaporodinzwe, mumenye ko nta rindi ishaka. Ngo mwabyumvishe Banyarwandakazi n'abanyamahanga bose, Abanyakenya, abanya United States, Abanyagirimeni, ko ari benshi, n'Abarundigi, Abarundi ntabwo ari Abarundigi, mwumvishe ko iba Mujye murashyiraho ijwi ryanjye gusa, nta shusho ryanjye, ubundi mubone kunyaporodinga. Siko bimeze. Yego, ubwo cawu cawu, nawe utaha dukora round ya kabiri. Savirisini kinyoporo. Yes, akwara mifote ya sikomasi tiyo mufeka na sikarimoseti. Dawuni pebeke cyo nubwo rurimi tuzarubigisha, nimuhume nimugatinya. Hari icyana kizi.